Pe, asuzuguro ndakarambiwe, ndakarambiwe. Ntabwo bahora bambwira ngo ingaragu, ingaragu, ingaragu. Ewana, uko byagenda kose, uriya mukobwa ngiye gushaka uburyo kimwereka ko, ewana, amafaranga ari menshi, ari uruhuri rwayo. Ariko agasuzuguro k'ingaragu, ewana, ndakarambiwe, ndakarambiwe sha, ewana. Kajabagi. Bimeze bite se? Iminsi myinshi. Iminsi myinshi sha. Biragenda. Sha, biragenda mwana. Ko mbona wagoswe sha? Cyangwa twase komera ukumbwira ngo wagiye gushaka umukobwa ngo mukore igikuma ukubita umutwe w'urutugu, byaje kurangira. Naramuvugisha. Umusura se ntabwo ureba, ntabwo ukamye. Kiborere mwana, ariko nyine nanjye ndambiwe ingaragu. God have mercy upon us. Ikiyoka giteye ubwoba. Byataye. Uyu munsi se urajya gutereta ko mbona wagoswe? Uyu munsi I don't want Hey. peace. uyu munsi I want problems ntabwo mbizi, always. ntabwo mbizi. Ntabwo uri bujye gutereta? Ariko nashakaga ko ntiza udufaranga nereke wa mukobwa ko mfite amafaranga menshi. Mama, byuze uko uri umugome. Mama, byose do imifuka iranagana nka Tupac wo mu kwa karindwi, none urimo uri gushaka angahe? Nk'100,000 nyine. Agenda nkabara udufaranga. Shida 100,000, ariko kugira ngo nari amafaranga mfite mu mufuka. Nzi ko ari wowe ufite wanyakira nyine ibyo biceri, nkajya kwiyabonesha kuri uwo mubebe. Umugore se umujyanishira amafaranga? Kura fresh. Kuri igisazi wowe. 100,000 waraye. Ntabwo ubizi ko abakobwa b'iki gihe basigaye bakunda ifungo mwana. Nayo ntaguha ndaka. Kigitera. Ndiyeranje mani. Ndiyeranje. Ndiyeranje no None se ugiye yuko ngiye nari nje ngo turwanire kuri za gahunda z'amafaranga yanjye? Y'amafaranga yawe? Gusa ubwo urumva naba nyafite aka kanya mwana. Gusa ni kimwe ukabyara. Ugize kumbwira ngo wawushuye umukobwa umukubita umutwe w'urudubu, ugize kumbwira ngo amafaranga yanjye ntayo utaba uwo muntu ushawe. Reka mwitabe mwana. Ninde se? Majyambere, ni cya majyambere. Cya majyambere kigiye kwishyura se? Menya kigiye kwishyura we, majyambere. Majyambere, majyambere. Waragoswe wowe ugapfa we. Yaraguswe God have ugatsindwa mercy n'inyoni. upon us. Cya cyana mwana, dore cyarandaburije. Walayi, walayi. Cyarandaburije ngo nta mafaranga mfite. Cyaramurabwije n'udupantaro wa runtu, uzi ukuntu uzi ko asigaye yifunga nk'imbeba, walayi. Mwana, reka nze nkwereke ukuntu kiriya gikobwa nzagifatisha. Uzi keca asigaye nuwe duheruka nambaye, dore bakeca asigaye yambaye, walayi. Ariko sha, ndaje nzagitikura ngihe nyine. Ugomba kugira nyina si nka nyina n'inyoko, ahubwo na mukecuru wawe. Ahubwo se hari udufaranga waba ufite ngo ntize? Majyambere se yayabura? Ntabwo yabura majyambere. Majyambere, ndakwizeye. Majyambere, majyambere, rwanuka. Hano nari ndi kumwe na Nzuki. Ni Nzuki turi kumwe. Wagwan stages. Yego majyambere we. Mezano, mezano. Nzuki turi kumwe, reka muguye muvugane. We majyambere, majyambere, wowe ukajya inyuma. God have mercy upon us. Kaja wagira umukubitiro w'ubwo budesa wa runo. Wagwan, wagwan bro. Kanongere mugusubiza, walayi. Sibyo amabyo. Najua matotoro. So so so. Yego majyambere. Ntari bigira vuba, ibyo bitero ubishyireho njye kureba wa mukobwa. Turebe uko twamutikura. Bigira vuba, ntari bisawa sawa, bikore vuba. Ubundi ubu yabaye sha. Ako se watangiye kureba iry'igare wa mata. None sinabwo uzi ko nsigaye ndya amagi menshi cyane. Ugatsindwa ntabwo tumanutse uri kuvuga neza witonze. Ijwi rya ntuzi uri kuye. Buriya hari ukuntu amagi aje mani. Amagi akuzamutsemo. Yego mani. Ntari. Wowe. Kiriya kipebi mani. Cya kibebi. Amajyambere yohereze amafaranga. Majyambere arayo. Ubwo rero ngewe kambe gucitse. Ngiye kuba ngiye kureba cyakabaye. Nanjye bugiye gushaka ukuntu mpita njya kureba wa mubebi nyine. Hari uducongo cyakabaye nshaka kumutwara. Turiya ducongo twiwe. Twa ducongo twa cyakabaye. Twa ducongo dusongosoye nka ntuza. Nk'umutwe wa Samusuri. Sawa sawa. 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 Ntari. Samusuri we. Nako kajabagiye. Sawa, ntari n'inshuti. Sawa sawa sawa. Ariko kiriya gikobwa reka nanjye njye kukireba, ndagihanye na rimwe. Imyasiro ku ishatsi ye. Terura ikibare ujye aho ngaho, isima God have irakenewe ku mercy ishatsi upon ye. us. Yo yo. Play terura ikibari kwibasha Nta kintu. Uve muri ayo rero. Ikintu nagushakiraga ni iki rero? Ni igiki wowe mugabo? Wise. Namubonye. Noneho rero iki, nshaka ko turara icongo, ugiye tukuramo nka 5000. Congo? Ziriya congo yambaye. Uragira ngo ngoteshe, ariko bankuremo iyo kotsa. Bawukuramo iyo kotsa asura ingurube wa mabi. Pu, genda bikora. Ubikore, nta kibazo. Urayampa? Ntaguhaye. Banza upese. Agupesa se ni ikibazo ugiyemo? Wakintu. Uca ubwenge, uri umuntu mukuru, tujye twumvikana. Kigitera. Babiwe ba. Iri shuri, aka gakoti karamenze mwana. Wari uyirashenga ishuri kandi ari ikote. Ah, genda biba hariya wari mukuremo, ndayaguhereza. Wowe reka Wowe nkakora. ukimara kuzimukuramo, nsange hari info warwanye. Nushaka n'imyenda yambaye ndayimukura, na bogisa n'ubwo God itafuze have mercy ndayimuha. upon us. Genda. Jesus! Jesus! I don't want peace. I want problems always. Aha, turashize noneho. Urabona bino, zino boro zakujeho, wagira ngo wapfuye. Ibi biti, reba ibi biboro byose. Nyine ase wowe urabona bino biboro by'ibinyenzi byari byakuzuyeho. Genda, ndimo ndagufasha ngo umfashe inyi. Uruki ko nta kintu ndi kubona, ntacyo. Ah, boss, twubahane, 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 twubahane. God have mercy upon us. Kubona ibisabo byeba no ku manywa. Ariko sha, niko sha, ariko ntabwo nceka sha. Umva. Cyari kinkuye mu mwuka waharaye. Bamugenga wikure ngo ufite ikihe kibazo? Karenga se wakarenga umumari, ubonye ibintu by'abari bankoreye wakintu. Jesus! Ubundi ugenda utwizanire wagasiri, ugenda niviriyemo wakintu. Ku kiriya gihwagari cyarasa unywa inkweto ebyiri, kinzana urukweto rumwe, nanjye kamfe kurwambara. Kinga ko yasaze sebuze zimbere. Bite se mwana? Sawa, nta Imana neza neza. Ubwo se ko cyo wanzindukiye aha ngaha mwana, bimeze gute? Hari ikintu, hari wa mubebe wanjye nari ngiye kumureba nyine, nawe urabyumva. Nshaka gukora. Wowe se ahubwo umuzi? Yaramuzi. Umuzi yese? None se mu bebe wamwenga n'uyu nguyu? Chérie. N'uyu nguyu. They never show you say be mumu. God have mercy upon us. Chérie, bimeze ute? Bimeze utajya uri kunyita chéri wawe, niwe ni chéri wawe. Muraziranye? Ahubwo muri abasazi. Na uyu mukobwa yambwiraga kibebe. Kumbe ni uyu nguyu wavugaga. None se Wese chérie? wamvugaga njyewe uranzi? Wowe uranzi ku buryo wamvuga? None turanyirengagije. Aho none twahuriye he? Wenda ngo uyu munsi aba ari ubwa kabiri. Ugiye kumushaka nk'umugore cyangwa? Na ya mpano nakubwiye nayizanye. Ariko noneho murabona mbega ukuntu wambaye. Cyakora noneho muwe nakumira ndagasa. Na ya mpano nayikuzaniye. Iyihe mpano se? Umwe duheruka kuvugana nkubwira ngo nzakuzanire. Ariko noneho mbona impano singaseka. Ubwo si impano we wagura kuko wambarana gutyo ni iyi? Oya, ntimumenyere, oya. Njye ntabwo ndi kumwe n'uyu nguyu. Njye yambwiye ati ngaje kunebera cyangwe nazi nahagiye hariho. Yaje Kumbe kukutira icyangwe. Ariho kumbe niwe yaje kureba. Mbese kuba nyura ahangaha buri munsi, buri saha ngiye guhaha, nibyo bivuga ngo ndi chéri wawe? Buriya mfite ikibazo gikomeye cyane. Ikihe kibazo se? Ikihe kibazo? Mfite ikibazo cyo kuba ndi ingaragu. Uri ingaragu? Urasinya kugura abantu bawe. Kumbe imyaka yose wamaze uri ingaragu. God have mercy upon us. Ngo ugiye inama ya mango ngo ujye gushakashaka umugore. Ibyo mba nkubwira se nyine ko nshaka kuva mu bugaragu, none nawe ukaba wumva ariko Cyangwa we bya bintu leta ihora irwanya. Ibi se mukobwa? Bya bindi by'ibiyobyabwenge. Ibi se twabere? Sha, umva, mwanyweye ahubwo. Ahubwo ukuntu ukaba Ntabwo ari urumogi, ahubwo mwanyweye mugo. None se chéri, ubigenza uhisemo kubigenza gutyo se? Bacisha isoni ndagaze ngo twanyweye mugo. Uzi mugo ukuntu bisobanura? Mugomba gusara bakoze mwaranasaze. Njyewe abantu banteretana rwaba banasa nkawe. Umva, wasanga mwe muba mugomba gusara. Ntabwo twanywa mugo, twebwe turabona turi ab'inyamirambo. Njyewe ni ukuri, nta nubwo umuntu ntawe ujya muha n'umunota umwe kumwe. Ukunze gukunze urugo n'urukundo ntawe utajya umutima. Umva, uzakora indirimbo uzajya gushyingurwamo. Cyangwa ni ukubona nta mafaranga mfite. Umva. Umva se. Ntumanyira. God have mercy upon us. Ariko chéri, ntabwo uzi ko nakuzaniye impano? Impano nakuzaniye nyisubizeyo. None wawe. Umva se. Umva, n'undi munsi. Nubwo ukubise ku mutima ariko Aho ndimo oki. Ariko umutima. Wagakwiriye kuvuga gutyo. Urukundo gukunda. Wenda cyakoze wowe wambaye neza da, ariko reka nkubwire, uyu nguyu we rwose bya Ariko ko Babi wepa. mfite amafaranga menshi, waretse nk'ubu bugaragu, ariko chéri. Umva, niba ari n'umuntu wakuntumye umubwira ko ntahari. Urumva, niba ari umuntu wakuntumye umubwira ko ntahari.